Big Energy, Big Energy stand up. Minisitiri utuma twishima yijeje kuganira n'abafana ba Yago no guha umurongo ibibera muri showbiz. And Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. utuma twishima Jeanne Paul Abudara yabwiye umuhanzi akaba n'umunyamakuru Nyarwaya Innocent uzwi nka Yago ko niba hari abafana be bifuza kuganira nawe yiteguye kubabwira ibyo bakosora mu gukomeza kumushyigikira. Abwira abatandukira ko bazahanwa. Yanditse ubutumwa bwe ku rubuga rwa X mu ijoro ryo kuri iki cyumweru tariki 22 muri Nzeri 2024 ahagana saa yine z'ijoro. Ni nyuma yuko Yago yari yamwandikiye amubwira ko Big Energy atari agatsiko nk'uko yabigarutseho mu kiganiro yahaye urubyiruko cyabaye kuwa gatandatu tariki 22 Nzeri 2024. Ni ikiganiro cyabereye ku rwibutso rwa Jenoside cyahujwe no kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'amahoro ku nsanganyamatsiko igira iti indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda mu kwimakaza amahoro. Muri iki kiganiro Minisitiri utuma twishima yabwiye urubyiruko kwitondera buri wese ugaragaza ko arajwe ishinga n'impinduramatwara. Avuga ko abari muri Big Energy badakwiye kumira bunguri ibyo bumva. Ati mujya mwumva abo ribu ivuga ngo ni aba Big Energy, buri ibintu bitangira byitwa Big Energy bigatangira mubona ari agatsiko gato bikarangira bibaye nk'igitekerezo cy'impinduramatwara, bikarangira wabipfiriye bikarangira mukoze ishano. Ni amagambo ya Minisitiri w'urubyiruko utuma twishima Jeanne Paul Abudara. Iyo bakubwiye ngo bireke bivemo ntuzane ibintu byo kujya impaka, bariya abantu ni bakuru bafite amakuru tudafite n'inzego ziperereza. Mu gusubiza Yago yavuze ko abari muri Big Energy atari agatsiko ahubwo ni abafana bamuherekeza mu rugendo rwe rw'umuziki n'itangazamakuru. Yanditse kuri X cyangwa se yanditse kuri konti ye ya X agira ati bwana Minisitiri utuma twishima, Big Energy ni abakunzi b'ibikorwa byanjye, akazi nkora ntabwo ari agatsiko nk'uko mubibwiye abo mubereye abayobozi ari bo rubyiruko. Yagaragaje ko ibibazo biri muri showbiz bidakwiye kumushirwa ku mutwe kuko atari umucunguzi. Yagize ati ikibazo kiri muri showbiz yo mu Rwanda cyarabananiye, none ni njye uhindutse icyasha, isi irareba. Mu butumwa bwe Minisitiri utuma twishima yavuze ko yumvise neza ibyo yabwiwe na Yago, ariko kandi niba hari abafana be bamushyigikiye kandi biteguye kuganira yiyemeje kubereka ibyo bakosora. Ati niba hari abafana bawe bifuza ko twaganira kababwira ibyo bakosora mu kugushyigikira munyandikire tubipange. Yavuze ko nta mutima mubi afitiye Yago, cyane ko nawe ari mu magana y'abantu bitabiriye igitaramo Yago yakoreye muri ka Kigali mu Kuboza 2023. Yagize ati nta mutima mubi, erega nanjye nitabiriye konsati yawe ndetse nkora promotion namamaza indirimbo zawe kubera kugushyigikira. Ariko kandi uyu muyobozi yavuze ko iyo abantu batangiye gutandukira tujya inama, iyo batemeye inama barahanwa. Yagaragaje ko gufana umupira ni kimwe mu byemewe kandi tunashaka cyane, ariko kandi gufana amafuti, kwibasira abo muhuje umwuga, kujya inzira y'amacakubiri ni kirazira.
utuma twishima yijeje ko ibibera muri showbiz bizahabwa umurongo kandi mu gihe cya vuba. Ati ntaho showbiz yo nta naho showbiz yo twese tuzafatanya bizajya ku murongo kandi vuba. Minisitiri utuma twishima yavuze ko yiteguye kuganira n'abafana ba Yago mu rwego rwo kugaragariza ibyo bakwiye gukosora. Yago yasobanuye ko Big Energy atari agatsiko ahubwo n'abafana b'ibikorwa bye. Ubwo yari mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'amahoro utuma twishima, yabwiye urubyiruko kwitondera buri wese ugaragaza ibitekerezo mpindura matwara.